Mbega iyo umwana afite se wiwe wazanye umugore wa kabiri, bamwita mukase. None se umwana afite mama we yazanye umugabo wa kabiri, bamwita gute? Nyina. Ese nabyita ngo iki? Bamwita gute? Kanyina. Mukanyina. Yes, salama bro. Umusaza. What's up, what's up? Meze gute? Meze fresh. Meze neza. Kabisa. Ndabona uri mu kazi. Wenda ndi mu kazi aha ngaha tu. Barimo nikorera tagisi. Mba ndi gukora tagisi tu. Biragenda ariko. Shaka kabisa, gake gake. So nashaka kubaza, mbega iyo umwana afite se wiwe wazanye umugore wa kabiri, bamwita mukase. None se umwana afite mama we yazanye umugabo wa kabiri, bamwita gute? Biriya bintu rero, umwana iyo umupapa yazanye umugabo Umugore wa kabiri. Umugore wa kabiri ni mukase. None se Ariko noneho umwinjira w'umugabo wa kabiri, ubwo ni uko bavuga harya. Nyene mama we yazanye umugabo wa kabiri, we bahita bamwita gute? Sanje yemwe amwita umuswera nyina. You don't know. You don't know why it's going on. Njyewe babyita. Ese nanjye ntabwo uri ku rugendo, numva babivuga pe. Nubwo uri bro, ese mbabwire ngo Bamwita gute? Ni umuswera nyina. None ese si wowe uje nyine? Nyina kabisa. Kuko njye nta kundi kuntu njya numva babivuga For pe. sure man. Nari ukundi kuntu wumva babivuga. Yego, uko nakabivuze uba wabivuze nyine, ni umugabo wa kabiri. Ubu ni umugabo wa kabiri, ariko Nyene kuriya tumenyereye, umugabo wa kabiri yazanye umugore wa kabiri. Umugabo yazanye umugore wa kabiri bamwita mukasi. Ni mukasi. None se mugore wazanye umugabo wa kabiri bamwita gute? Njye rero ntabwo navuga ngo ni mukasi cyangwa mukanyina. Njye nuko mbyumva pe. Guys, ndibaza ko inyishu duhaye ni inyishu idasanzwe cyane rwose. Ndibaza mwayumviye. Ni ukuri pe. Ni hatari bro, nuko nyine ubyumva. Njye nuko mbyumva basa. Ameze neza se? Bite se? Yewe, umeze ute se? Fresh. Umeze neza. Bakwita gute? Alice. Alice. Alice, ko umenga none ufite ubwoba? Yeah. Hama Alice, mfite akabazo ushaka kubaza, sibyo? Iyo umwana afite papa we wazanye umugore papa we yazanye umugore wa kabiri, bamwita mukase. Hama se umwana afise mama we wazanye umugabo wa kabiri, bamwita gute? Kanyina. Bamwita gute? Bamwita gute? Amwita mukanyina. Mukanyina. Mbese mukanyina gute? Kandi muka rikoreshwa ku gitsina gore. Nese Nese urumva bamwita ngo iki, ko mama we, uko papa wiwe bamwe yenda we Ni mukase, oh. Mukase. Urumva rero sasa ari mama we wazanye umugabo wa kabiri, bahita avuga gute? Mukanyina. Urumva hagarutse muka na nyina. Urumva byose ni igitsina gore. Se wakoze cyane rwose kabisa, ahubwo ugira akantu ubwiye bariya bantu bari kudukurikirana hariya. Konyine, kamwe konyine. Nuko mbakunda. Mwiriwe se mama? Yewe. Ameze neza? Nta kibazo. Bakwita gute? Njye nitwa Nyiramarushimana Jacqueline. Jacqueline. Se Jacqueline, nta akabazo nashaka kubaza. Uri ready, uriteguye? Nta kibazo wambaza. Ikibazo kiragira giti: se iyo umwana afite papa we wazanye umugore wa kabiri, bamwita mukasi. Hama iyo umwana nawe afite mama we wazanye umugabo wa kabiri, bamwita gute? Baba bamwita nyine, ubwo bamwita se wabo. Oya, urabona ko papa we yazanye umugore wa kabiri agira izina, ukamwita mukase. Hama mama we yazana umugabo wa kabiri, se bahita bamwita gute? Afite irihe zina? Ise afite irihe zina? Uwo mugabo wa kabiri mama we yazanye afite irihe zina? Nyine ubwo bavuga ngo ni umugabo wa nyina, na amwita papa, kuko nyine baje yamusanga muri urwo rugo, mama we akavuga ati uriya niwe papa, kuko aba ari we umutunze, amumenyera buri kimwe cyose. Akenshi nkunda kubona abana bavuga ngo ni papa. Ni papa, ariko mu bisanzwe siko biba biri. Papa we aba ari uwa mbere. Ntabwo ari we papa we, ariko nyine amuha icyubahiro akavuga ati ni papa. Nyuma y'icyo cyubahiro rero hari izina bwite aba afite. Bamwita gute? Baba afite aba yitwa gute? Niryo nkeneye. Izina aba afite. Kuriya nubwo papa we yazanye umugore wa kabiri ashobora kumwita mama, ariko bakamwita mukase abantu. None se abantu bakwita gute uwo mugabo wa kabiri? Bakwita Bamwita gute? Nyine umugabo bamwita ko nyine aba yaraje wenda kwinjira urugo, ari umwinjira. Ni umwinjira. Ko yinjira. Bite bite se mama? Byiza. Umeze neza? Meze neza Se cyane. bakwita gute se? Nitwa Reco. Lecho? Eh. Lecho se kumenga amazina y'abahanzi. Ah, cyane. Nanjye ndashaka kuba umuhanzi. Umuhanzi? Yego. Nta kibazo, aracyari ibyizigiro bizaba. Munshyire mu bahanzi nanjye nserukire abaje. Cyakoze amana ifite akabazo ushaka kubaza. Yego. Uri ready? Ndi ready. Ese nashaka kubaza akabazo. Yego. Ese iyo umwana afise umumama, afite papa we wazanye umugore wa kabiri, bamwita mukase. Yego. None se iyo umwana afite mama we wazanye umugabo wa kabiri, bamwita gute? Nawe bamwita mukase. Oya, mukase kandi mukase aba ari papa we wazanye umugore wa kabiri. None se Noneho ubwo mama we yaba azanye yitwa umugabo wa kabiri. mukanyina. How do you know? Nagira mukabisimbuza umugore. Oya, Igitsina gore. byose ni mukase. Oya, ndibaza ko muka bisimbuza igitsina gore. Gerageza. Ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye kubyumva. Nagira ngo ni senyina. Senyina. Ni senyina. Mbese urumva bivugise? Rachel, urakoze cyane rwose kabisa no Problem. Bimeze gute se bro? Poa kabisa. Bimeze neza? Ni poa. Bakwita gute? Nitwa Eric. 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 Ndabona urimo uri mu kazi. Hama hari akabazo nashaka kubaza. Uri ready kukishyura se? Kabisa. Ready. Kabisa. Akabazo karagira gati. Iyo umwana afise papa we wazanye umugore wa kabiri, bamwita mukase. Hama iyo umwana afite mama we wazanye umugabo wa kabiri, bamwita gute? Uwo mwana, uwo mugabo bamwita gute? Nyina. Ese ni iki? Ngo ngwishi? Izo Man, ibyo ntibibaho, ntabwo bibaho. Neze Mu Kinyarwanda ntabwo bibaho. Man. Niki? Si mukase. Nyene Mukase. afite izina rye. Kuko umugabo wazanye umugore wa kabiri bamwita mukase. Noneho umugore wazanye umugabo wa kabiri bamwita gute? Nagitsinzwe icyo kibazo. Mbese ngaho kibwire wowe bakita gutya. Oya. Oya. Avuye.